Iyo umuntu afite ubumuga, hari abamureba bakamubonamo intege nke, bakibaza bati: "Ese ashobora gukundwa by'ukuri?" Niyo Bosco, umuhanzi n'umwanditsi w'indirimbo, yahisemo gusubiza isi yose atari mu magambo, ahubwo aterera ivu umugore we. Ariko ibyo yabonye nyuma byatunguranye. Hashize iminsi mike Niyo Bosco agaragaje umukunzi we, abantu bamwe barishima, abandi bati: "Ntibishoboka." Nta gihe cyashize ahita atera ivu amuporopoza. Hahise havuka impaka zikomeye ku mbuga nkoranyambaga. Bamwe bati: "Ese urukundo rushobora kuba nyarwo ku buzima bw'umuntu ufite ubumuga?" Abandi bati: "Ese abantu bakunda umuntu cyangwa bakunda ibyo afite?" Niyo Bosco tumuzi mu ndirimbo zakunzwe nka Ubigenza Ute, Buriyana n'izindi nyinshi. Ni umuhanzi ufite impano idasanzwe, ariko kandi ubana n'ubumuga bwo kutabona. Mu minsi ishize agaragaje umukunzi we, abantu batangiye kwibaza bati: "Ese ni ukuri?" Ariko ntibyatinze, Niyo Bosco atera ivi asaba uwo mukobwa ko yazamubera umugore. Aho niho amagambo yatangiriye. Bati: "Aragenzwa n'amafaranga." Abandi bati: "Nta rukundo amufitiye." Abandi bati: "Kandi niba hari inzu ufite, uyandikishe kuri mama wawe." Ariko amagambo y'abantu niyo yahagaritse urukundo. Uyu munsi Niyo Bosco yasabye anaka umugore we Mukamisha. Ibyavuzwe byose byabaye ubusa. Mureke tuvugishe ukuri, hari abantu benshi bashobora gukunda inkuru ya Niyo Bosco, ariko hari abandi babaza uti: "Kubera iki?" Kubera ko yibutse isi ko ubumuga si iherezo ry'inzozi, urukundo si imitungo, kandi agaciro k'umuntu kadapimirwa ku byo abona, ahubwo ari ku byo yiyumvamo. Niyo Bosco atwigishije isomo rikomeye cyane: iyo ufite icyerekezo, urukundo nyarwo ruragushaka, ntujye urwirukankaho. None se wowe uri kureba iyi videwo, mbwira: ese abantu baba bagomba kugira ijambo ku rukundo rw'abandi? Wowe urabona Niyo Bosco yakoze igikorwa cy'ubutwari, cyangwa arihuse, bari kubanza kumenyana bihagije? Andika igitekerezo cyawe muri comment, twumve ukuri kwawe aho kuri. Niba iyi nkuru igukoze ku mutima, kanda like kugira ngo igere kure, kanda follow na subscribe niba ukunda inkuru z'abantu bahindura amateka yabo n'ay'abandi. Kanda notification ko video ikurikira izagaragaza indi nkuru ituma wongera kwizera urukundo rw'inzozi. Murakoze.